How are you, Sari? Nakosha. Ngo muri kino gitondo kwitumagira. Yeah, aru. Wani mbere hano. Kwanuza kwa Esperance. Berako nuza. Habata wifata gahunga cyangwa. Yeah. Yarani. Turashize none. Ngutumaga cyano cyano washinze. Ariko yarani myezo ngine nze. Gusura nk'umuvandimwe twakuraje. Uriburishije none ugaruza gahano guteza amacakaga. Hobili. Munyanziza aherutse gukoresha. Tumara ko ngira nubwo yigeza numwe. Ibizi. Ubwo n'umuman cyaje tujyana gasenda ufite furuka. Tukanga kwinjira. Cyaje na nawo ntaga inyama ire wenyine. Ati giburushete zinga ebyiri. Ukoraho ni. A few moments later. Isura cyangwa dukari ibintu mu madira cyo tutugendaga tugendaga none nsa ntago harangira ariko ndiruhiye nerewe nzamuka namaguru njyewe niruhiye pe n'izundi kandi urabona ndabaga kubaga mu rugo rwanjye uri kubaga mu rugo rwanjye nyine ariko maje gusura umwana wanjye none nsa nakoza amakosa cyo ngaho tugende. C'est corrigé, il y a ça. Minute de travail. On fait ça, mais il y a un mot. Lilo, vous êtes. Vous êtes au camp, c'est très rimandé. On a dit que vous êtes au camp, vous êtes au camp, vous uranshinzwe se uranshinzwe nge ndagushinzwe nzebo ndagwaye karibu kwinjira hano ndagwaye karibu ndatemera kureba neza jwabo w'umwana wanjye urambaze iki reka kugire ejo ndi nagaruye twahuriye kwa kamari gutura buri minsi igimi ngawe
Ashweta. Hello.